Nyuma y'igihe kinini y'ibigenda bivugwa showbiz hamaze igihe kinini havugwa amakuru atari meza y'intambara zimaze iminsi zivugwa hagati y'abantu benshi bagiye batandukanye, dore nka Bruce Melody wahanganye na The Ben, abazwi nka Big Energy aribo bafana ba Yago bagiye bahangana hirya hino. Umunsi ku munsi rero ibintu biri kugenda bifata indi ntera, urwango rugenda ruza rukabije hagati ya Yago, Murindahabi Sabin, The Ben ndetse na Bruce Melody, aho bamwe bagiye bafata n'umwanzuro wo guhunga igihugu kugira ngo kubera ihahamuka na turuma yagiye izamuka hirya yabo. Rero uyu munsi mu minsi ishize aho The Ben yafashe umwanzuro akavuga ijambo rikomeye avuga ngo igihe kirageze ngo uyu muziki wacu utabarwe, kuko hamaze igihe kinini aho polisi RIB nayo nk'igenza ibyaha yagendaga ibibona ikavuga ngo ni showbiz itandukanye. Ibyo ntabwo twakwirirwa tujya gufunga abantu, ni ibintu ni amakuru ahora muri showbiz. Ariko uyu munsi uko bigenda byiyongera hagenda haza ibintu byinshi bigenda bigaruka ku nzangano hagati y'abo bantu.